Ladies and gentlemen, put your hands together for Rob View, the comedian. Rob View too. Wewe wari kwa panuria. Ambo rero yankuye ahantu kure ubu tuvugana. Nyine narimve mu karere ka Nyagatare niwo mu rugo. Ndu mukonyine nyine. Ambo nyine. Mbase. Ambo nyine ndu mukonyine ariko nago bita bigaragara cyane bitewe nuko. Nyine papa niwe mukonyine. Mama ni umunyamurenge. Nyine ubwo ndi ikimana isu mukonyine n'umunyamurenge. Ambo nyine ndacyababwira hano naturutse rega. Nyine Merisa ashaka nuko atabivuze yavuga ko yankuye kure nyine. Naga ni nka biriya bya Karapto navuga ngo yakuye Rusine kure. Nyamara wabaza Rusine akakubwira ngo ngiye iwacu ni hano hirya mu Gitega. Kandi baruzi ngo yamukuye wenda nk'ahantu mu mashyamba ahantu kure. Gusa nyine barabajama bakina filimi nziza ya Mugisha na Rusine ahubwo mujye muyikurikirana. Bakoze video yayo barangije nyuma yaho bakora n'ifoto ariko bigeze ku ifoto yayo noneho Karapto nahita yitanguranwa ngo ni ya Rusine gusa ngo mukura ahantu kure kandi iyo foto yitegere usanga ari Mugisha na Rusine kuko nubwo umutwe ubona ari Rusine ariko igihimba bari Karapto. Ambo bwa mbere nkigira imyaka 18 nabwo nafashe irangamuntu. Nabwo bwa mbere namenye gukoresha telecommande. Ubundi ahandi abana bari kuvuka muri ubu ngubu agira amezi atatu azi gukoresha telecommande. Niyo arize bamuhereza telecommande agahinduranya agashyiramo ibyo ashaka. Mugenge iyo nariraga bamperezaga ibuye ngo pimiriya nyoni. Nagize imyaka itatu ntera ibuye rimwe rigahanura avoka eshatu. Ambo nyine mujya mubona ko nitujya mu ijuru nyine hazagenda abantu bacya nyine. Ni nayo mpamvu tuzagenda ku magare ariko njya mbona gutamuhanya w'ibitekerezo abantu yavoka tubihe tubiretse abantu bakora uburaya. Ewana uburaya ntago ari ikintu cyiza. Uburaya ni bubi. Ndabona Miss Adikora Isaka Nyagahanga ariko Ambo nyine nitugera mu ijuru dushaka kuzagerayo bakavu nyine bitewe n'ukuntu tuzaba turi bake pe. Dushobora kujyayo rero Imana ikavuga ati nyine ikadohora. Yadohora nyine ikaza ikavuga ati umuntu uzi ko yigeze avuga izina ryanjye mu ruhame yaba aribwira undi muntu cyangwa abantu benshi turadoye bagiye kwinjira. Ako kanya bakivuga umuntu wavuze izina ry'Imana ukajya kubona ukabona Shadi barinjiye yakwinjira abantu bakagira amateko ngo ntese we ko agiye agahita abwira ngo ye ngo ngiye ngo navuze oh my god. Murakoze cyane. Oh, I'm getting out of God.